Biteye agahinda Uwase Muyango yamaze gushwana n'umugabo we Kimenyi Yves, umukinnyi ukina mu izamu hano mu gihugu cy'u Rwanda, yakiniye ikipe nka Kiyovu n'andi makipe atandukanye, ndetse n'umuzamu mwiza wanafataga mu ikipe y'igihugu Amavubi, ariko umaze imyaka cyangwa se igihe kirekire mu mvune ikomeye cyane yagize, ndetse bije nyuma y'uko hari haciyeho iminsi mikeya abantu bamuteye amabuye cyangwa se bamuteye imijugujugu, nyuma y'uko uyu mugore we Muyango Claudine Uwase yagize isabukuru y'amavuko, ariko uyu mugabo ntamwifurize isabukuru nziza, ndetse byaje guteza impagarara, ariko birangira Kimenyi avuze ko nta kibazo bafitanye, ndetse ibi byose byari ibinyoma. Nyuma y'igihe gitoya rero ibyo byose bibaye, uyu mugore Uwase Muyango, uyu mugore abantu batangiye kuvuga nabi bitewe nuko ngo yakagombye kuba yita ku mugabo we mu bihe ari gucamo bitoroshye by'imvune, mu bihe ari gucamo bitoroshye byo kutagira agafaranga, ahubwo uyu mugore we akaba yibereye mu iraha, agenda ajya mu Bufaransa asohoka, ndetse ntanajyane n'umugabo we, kandi umugabo we nawe atari mu kazi. Byose bikagaragara nk'ubuhabara, cyangwa se uyu mugore bantu bakavuga bati ushobora kuba hari abandi bagabo bari kugushimisha, bari kuguha amafaranga batandukanye n'umugabo mwasezeranye, umugabo mwakundanye, umugabo waguteye inda mbere y'uko mubana, ndetse akemera ko uwo mwana mwamurerana, akagukorera ubukwe bwiza, ariko wowe ukaba umuteye umugongo mu bihe bitoroshye ari gucamo, mu bihe by'ubukene. Ndagira ngo mbibutse ko uyu mugore witwa Muyango numwe mu bahosta cyangwa se mu bantu bashyushya urugamba mu birori byinshi bya hano muri Kigali. Ni umukire rwose, ahembwa amafaranga menshi cyane, aho ashobora kuba ahembwa n'ibihumbi bishobora kugera kuri 700 mu kirori kimwe ya hostinze, ndetse uyu mugore afite imodoka nziza rwose yo mu bwoko bwa Range Rover, mu gihe uyu mugabo we bisa nkaho ku mutungo rwose nta bintu bihambaye afite, dore ko amaze igihe kirekire adakora ku gafaranga. Abantu bakavuga bati wa mugore we, uyu mugabo yakubaye hafi, Kimenyi Yves yakwitayeho mu bihe bikomeye, ariko wowe umuteye umugongo. Nagerageje gutembera ku mbuga zabo kugira ngo ndebe koko nibi bintu bifite ishingiro, nsanga uwitwa Muyango Claudine yamaze gusiba icyitwa posti zose, ayitwa amafoto yose yafatanye n'umugabo we Kimenyi Yves, ndetse yamaze no kumu unfollowinga cyangwa se ntagakimukurikira kuri uru rubuga. Ni ibintu biteye agahinda, abantu bacitse ururondogoro bavuga bati Mana tabara, kuko uyu mugore yabakoze ikosa rikomeye kuba atandukanye n'umugabo mwiza nka Kimenyi Yves, umugabo witonda, umugabo ufata inshingano. Ariko nanone murabizi byingo biba bifite inkuru zabyo zitandukanye. Reka dutegereze turebe ngo ese byagenze bite. Ngiye nitwa Dino Nyawe, ninjye ugutegurira nkanakugezaho ibiganiro bya Mega TV Rwanda. Ukore subscribe tujye tubana mu biganiro tugutegurira umunsi.